Rya shyamba ryacu ryari ririmo iki? Ingona. Do kumbi baba bintu bacu nabo uko bari kugenda, do ndebera, do ingona zamaze kubataka kare, do zabagisemo, barimo barishimisha, bagenda banezerewe. Do dore ibibabayeho, Nyagasani Mana, ndebere ibibabayeho, Nyagasani. Dore ingona uburyo zirimo zibatirikana, ingona, Nyagasani, do ingona nka sa, ndebere ingona iri kwasama ukagira hari iminwa y'abantu imeze ku, cyane cyane iminwa iba yarwaye malariya ukuntu. Do wandebeye, reba ingona sha, dore ukuntu iri gutibika. Ingona ziba zifitanye isano n'iki? N'ishyamba. Wabonye ukuntu zisa? Zirasa n'ishyamba. Ingona iba mu mazi, ariko ntumbaze ukuntu iba icyatsi kibisi, ikagenda igasa n'ishyamba neza neza neza. Kumba hafi aho ngaho hari na dinosaur. Bano bantu bari mu ishyamba. Mwibuke kino kirwa ko bakiguyeho basohoka mu ndege. Do rebera, Nyagasani Mana, dore icyitwa dinosaur. Do wandebeye, do dinosaur ziri kugenda zasinye we, ibintu byakaze, nta kintu kiri kuvugwa. Kumbi ba bantu bacu nabo barimo bakora ibiraro, barabara barishimisha, ingona zirabatera. Abarimo barakora ibiraro, dore ukuntu bibagendekeye nabo, Nyagasani Mana. Do ndebera ukuntu barimo birukanka, ibintu byakaze, wabigenza utari nkawe. Muhagarare sha, muhagarare tubarye tubereke. Sasa bano bantu bacu bari hano barimo bakora ibiraro, dore zo ngona za ngona ubu byose bavudukanye. Nangaha tugasoreje, reka dutangire akandi gace ka 11. Imana ibaha umugisha.